Yanyeretse kenshi kankunda, nkagira ngo ni iby'amaniga. Kenshi akaza mu rugo afite isoni, nkagira ngo ari gukina, ariko umuntu ntiyakinaga na gato. Nyuma ndamwemerera kuri 23 z'ukwa 12 muri 2020. Murabibona ko twatangiye gukora amafoto meza, twambaye imipira ngo "Urukundo nirwo rutsinda", kandi kuko nibyo. Ntiyigeze ateshuka, kuko nyuma yantereye ivi, aravuga ati: "Reka nkwambike impeta y'isezerano ryo kugira ngo unyemerere koko ko tugiye gukundana bikwiye." Iyo niyo bita promise ring. Nanjye ntindindeho kubyanga, kandi koko yarayinyambitse, murayibona, yari nziza kabisa. Amafoto turayakoze basi, turishimye basi, turabyerekanye basi, dutangira gutembera hirya no hino kandi tubyishimiye. Ariko abanyamakuru babigwamo. Esike dukundana bari bahari? Reka da! Ariko barakomeje batwandikaho inkuru zigiye zisebanya, tuguma twibyinira ntacyo bitubwiye. Urugendo turarukomeza, anyambika n'indi mpeta y'urukundo yari amfitiye. Nanjye ntindinde kubyanga, ndinde kwanga kugukunda kandi mbona ubikwiye. Ibinyamakuru dumburi tukajya tubinywera kuko ntacyo byari bitubwiye, kuko byose ni iby'isi. Dutembera hirya no hino, muratubona ku mazi hirya no hino mu Rwanda. Nyuma Saint Valentin ati: "Njye nkakwereka ko ngukunda kabisa kurushaho." Duhana impano basi, murazibona impano zitandukanye, harimo n'impeta ziriho amazina yacu, ariyo AT, Albina Tesha Altes ku batuzi. Turakomeza tujya hirya no hino tubyerekana, ankorera isabukuru, nyuma tukajyana no hirya no hino twishimye kandi dukomeza gukundana. Byabaye ngombwa ko njya mu mahanga, ahanzanye ikiniga kuko sinkiri kumwe nawe, ariko nabwo namwohereje impano umubwira ngo isabukuru nziza, kandi isabukuru nziza y'imyaka 2 tumaranye. Ebana na telefone turazigura, ariko ntimukajye mukina, amafaranga turayamanura. None se umuntu aba ari hano mu mahanga akorera ubusa se? Muramubona umwana ameze neza, ariko uyu nguyu afite umutima uruta uw'abantu benshi nzi. Ndinde wo kutabivuga kuko iyi myaka 2 ari agaciro. Esike tuzamarana igihe cyose cy'ubuziraherezo? Ntabyo nzi.